Amazina yayo. Punch! Hey! Yaramupise. Genza gake, genda gake, yaramucukuye. Nduzi ko ari ugu Hanyuma ngiye kugira ngo muri kubona hano urwihebe rugaramye hano. Uru ni urwihebe, ni ikihebe kuva muri Kenya, kuva ahantu hose cyagiye cyica abantu, ndetse n'abapolisi b'uyu bakoranaga n'uyu mugabo uri kugikubita bose cyarabishe, kirabarangiza, kirabanogonora bose, kirabarangiza. Uyu mugabo rero araje kubona ko ibintu bikaze, ahita avuga ati: "Reka ziturwane." Bararwana, bararwana, kino kihebe kiranamukubita cyane kuko cyari gifite imbaraga zikomeye cyane, cyari kizi kurwana bihambaye. Birangira rero uyu mugabo avuze ati: "Nubwo wankubita," nubwo cyari cyamurashe, yagiye kwa muganga, mwagiye mwumva ukuntu cyamutaye mu manga, cyamurashije imbunda y'inuza ya rumenamabuye, cyishe umugore we, cyishe abapolisi be, abantu bose cyarabishe, cyaramaze. Hanyuma rero uyu mugabo arahitamo kuvuga ati: "Ngiye kukurangiriza." Birangira yaragikubise, aragikubita neza buriya mu kanya gato arahita kinaganika hehe? Mu mushito. Umuntu wese ushaka iyi filimi agenda muri comment amaze ngo: "Iyi filimi yitwa kuki?" Ko gishaka, ko gikeneye, hanyuma nanjye mpite musubiza, musubize rwose mu buryo bworoheje aho ngaho, hafi aho ngaho, kugira ngo ibintu bibashe kugenda. Imana rero ibandindire. Iyi filimi iri aha ngaha isibaye nk'isoreza. Umuntu ushaka iyi filimi yose yandike muri comment, ndayimubwira mu buryo bworoshye. Imana ibandindire, ibandebere icyoroshye. Ngire ngo mukande subscribe, mukande like, mukande mwandike izo comment kugira ngo tujye tubasha kugera tugumana muri bino bintu byose bigenda bimeze uku nguku. Imana ibandindire, ibandebere icyoroshye. Bye bye, ciao ciao.